Karere Karongo mu kagari ka Buhoro ya mbere hari umuryango wa nyakwigenda Nzayisenga Yohani utabaza inzego z'ubuyobozi ngo ziwurenganure hari ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri mu 2020 nibwo bivuga ko iyo nyakwigenda Nzayisenga Yohani yafashe ishoka ajya kwasa ibishyitsi byo mu ishyamba rya Majyambere Simoni umufasha w'inyakwigenda yatangarije BTN TV ko nyuma yo kujya kwasa imwe muri ishyamba umugabo yafashwe na Majyambere Simoni ndetse n'umukozi we witwa Nyandwi ajyana mu rugo rwabo ngaho yakubitwe bikomeye ndarega uwitwa Majyambere Simoni amuregana n'umukozi we witwa Nyandwi kwa makuza abaregana n'umukuru wa rigo mu Ruhango witwa Gaspari nagize ikibazo umugabo wanjye yagiye kwasa igishyitsi mu ishyamba rya Simoni Majyambere Simoni yaramushubije ngo noneho ikorera izo nkuzi zigeze mu rugo iwanjye nkwereka ikindi gihano barakomeje bamuzamukana yikoreye za nkwi afite n'ishoka mu ntoki bamwinjiza mu rupangu kwa Simoni bamugejejemo bahise bamushikuza ya shoka yari afite bamukubita igifunga cyayo inyuma mu bitugu ubwo ngo bahise bamupfuka igitambaro mu maso Uwimbabazi Irene akomeza avuga ko uyu nyakwigendera mbere yuko apfa yifuje kugana n'umuyobozi w'umudugudu kugira ngo amusobanure iby'inkoni yakubiswe nibyakunze ariko kuko yitabye Imana mbere y'uko umuyobozi w'umudugudu babona nimugoroba nibwo yambyiye ati ngirira abana bahise hano mbabyi ubwo yabitubyiyemo za nkoni zo kwa Simoni zimereye nabi ubwo rero izo nkoni yari azirwaye nyine aza gupfa amaze gupfa umudugudu yahise ahagera n'abaturanyi baba barabimenye kuko bose bari babizi ubundi ko arebye icyarwaye yahakubitiwe arangije umuturanyi aravuga ati umuntu wacu ntabwo yaba apfuye gutya tuzi kimwishe yarakubiswe ngo ahambwe gutya ahita ahamagara kuri ribu Uwimbabazi Irene umufasha w'inyakwigendera nyuma yaho umugabo we yitabye Imana bitabaje urwego rushinzwe iperereza RIB kugira ngo akorwe isuzuma ry'umurambo kugira ngo amenyekane icyo yazize DCI dusangira umutima Gaspar uhagarariye RIB mu karere ka Ruhango yarahageze ndetse abizeza ko agiye kuzanwa imodoka ngo itware umurambo ujye gusuzuma barategereje amaso ahera mu kirere kugeza aho bafashijwe n'umuyobozi w'umudugudu kugira ngo inyakwigendera shyingura nyamara shyingurwa umurambo w'udapima RIB yaraje igera umva Mubyi abaturage bayihaye amakuru bayiha amakuru bihagije amakuru bayafashe iminota 30 barangije baratubwira ngo ni mugende mwambi ku murambo tuze tuwujyane kwa muganga twaraje umurambo turawambika ngo bo bagiye mu bwiherero bamanutse hano hepfo mu ishyamba bamaze y'amasaha 3 aho babuviriyemo bwije nka saa 11 bishyira saa 12 ngo yewe ngo ubu ngubu ngo imodoka ngo ntibonetse yari afite impapuro ngo naho rero ngo noneho ngo niba byose utabishoboye ngo nimunyandikire runo rupapuro ngo murusinyeho ngo isanduku muyimbaze aha uno mwana afite imyaka 13 niho twanagize ikibazo akajya mubwira amagambo yandika fata umwana w'imyaka 13 afite se umurambo uri mu nzu barimo bavuga batugiye gushwanyuka kandi koko yari yabyimbaganye akajya mubwira amagambo yandika niwe wa ijambo tuzimo ryana tubabaje nuko yavuze ngo nyuma ngo musinye yuko nta yindi nkurikize mwokagira imana nagira ngo muzasobanurize cye musobanurire yuko n'abandi bose bapfushije mudugudu aza akabandikisha ngo nyuma yo gushyingura nta yindi nkurikize kugira ngo babone guhamba umuntu nubwo imbabazi Irene yemera umukuru mudugudu ko nta kindi azakurikirana nyuma y'urupfu rw'umugabo we ngo yaje kujya ku cyiciro cy'iperereza mu karere ka Ruhango RIB kubaza aho iperereza ryaba rigeze avuka ko ngo umuyobozi wa RIB mu karere ka Ruhango DCI dusangira umutima wa Gaspar yamusabye kujya kwicara mu rugo agacira inshuro abana ntegereje ntebye njya ku mu Ruhango kuri ribu ndazindutse pe ndagenda nsanga Gaspari narazindutse mpagera kare yaje mureba kugira gutya ntimwaramutse ati mwaramutse mfite ikibazo ngo giteye gute ninageze ikibazo muhira kosha umugabo akubiswe barabahamagaye murahagera
mumaze kuhagera mwarambye ngo wapfuye nuwa leta nanjye ndi uwa leta ngo ikibazo mu kibiremo na mudugudu inyuma mudugudu yaje kutwandikisha ngo urupapuro none nategereje icyavuye muri iryo perereza narakibuze narinje kubabaza aho bigereye pasiparuka yarambiye ngo mada ndi wawe narahageze ngo n'abana wasigaranye narababonye ngo ubundi wemera ko abagabo barutana ngo genda winyira usige hasi ngo ucire abana bawe ishuro nuko yashubije nahise manuka umubabaro mwinshi n'agahinda kenshi. BTN TV yashatse kumenya byinshi kuri aya makuru ivugana n'umuvugizi wa RIB ku rwego rw'igihugu. Ibyo byose kuba icyaha cyarabaye ku itariki 28 bagaceceka bakagiceceka kikagira ngo kigende gitwariye agashinwa ukwezi n'igice umuryango utaratanze kirego kugira ngo umuntu ageze ku munsi wo gupfa nta kirego batanga. Umukozi wa RIB rero icyo turimo gukurikirana ni ukureba mu buryo kwibonewe nta burangare yakozwe ubu wese uwahererehe he aracyari mu kazi ari twamutumije ku rwego rw'igihugu hano niho turimo kugira ngo tubashe gukurikirana ibyo ngibyo tugomba kumubaza ari hano ariko ari kazi hano abantu bakekwa gukora icyo cyaha barafashwe bashyikirijwe ubushinjacyaha icyo nakubwiye kizatugora ni cya kindi cy'uko bene umuryango banze gutanga ikirego umuntu akimara guhohoterwa bagahitamo kubivuga bitagihe nabyo bijya bigorana kubona ikimenyetso kuri icyo cyaha kiba cyarakozwe. BTN TV ndi Mahoro Samson mu karere ka Ruhango. Yarari gutambuka agezemo ari hagati bisi yamuhaye inzira ngo atambuke umumotari ahita aturuka inyuma y'iyo bisi atazi ko yari kwambuka ahita amugonga igihushu ahita akomeza. Ni impanuka yabereye ku Kimihurura ahazwi nko kuri minijiste aho moto yari itwawe n'uwitwa Ngendahimana Emmanuel usanzwe akora akazi k'ubwubatsi yagongeye mu nzira y'abanyamaguru umunyamahanga wavugaga ururimi rw'igifaransa ubwo yambukaga mu nzira y'abanyamaguru yerekeza ku nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Bamwe mu babonye uko iyi mpanuka yagenze bakaba babwiye BTN TV ko uyu mugabo wari utwaye moto ari ufite amakosa yari ari kwambuka aturutse hirya agezemo hano hagati bisi yari yamuhaye inzira umumotari nimba tarazi ko umunyamaguru arimo hano hagati atamucaho atangiye kwambuka ahita amukubita igihushu hanyuma amaze kumugonga arahagaze niba urangana ntabwo wabonye na plaque zayo wapitine duhise twifata ku mutwe tubonye ukuntu bigenze ntabwo twamubonye. Nyuma yo kumara kugonga akirukanka ariko umwe wari ufite imodoka yari yahaye uyu muzungu inzira ngo atambuke yahise ashingamo yirukankana uyu Emmanuel Ngendahimana amufatira hafi ya Rwandex aramugarura. Ngendahimana akaba yatangarije BTN TV ko atarazi ko yamugonze. Nitwa Ngendahimana Emmanuel usanzwe ngenda umwubatsi afite imyaka 32 aya moto nuko nari mvuye kuri shatsi yangiye ku yindi mvuga ngo inyuma yanjye hari kwasiteri iyo kwasiteri yari yasatiriye cyane mera nk'uhagaze uriya muzungu aza yegereye moto mbonera asatiriye cyane sa nk'ukwepa icyuma bita abagore cyo kuri moto kiba gihita kimufata ku kuguru. Nari mpagaze mbona kwasiteri turutse inyuma izanye umuvuduko mera nk'ukatiye wa muzungu nawe yihuta abisikana na n'imodoka yindi yari imaze kumuha inzira ahita azahita agwa kuri cya cyuma kimukasharura ku kuguru. Nta muvuduko mwinshi nari mfite kuko ngeze hariya mbona hari imodoka indi inyuma mbona inteye amatara hitamo guhagarara kuko ntari kwiruka nkanzi ko nagonze umuntu kuko yaguyeho ntago nigeze ndi yaguye ku maboko yanjye icyuma cyo hasi kuri bagore kiba ari cyo kimufata ibyangombwa byo ntabyo mfite ntago ari kure cyane ntago nari nirukase kuko jye nabonaga nta mugonzi yaguye ku kiganza cy'ukuboko kwanjye numva ko nta atangonze kuko nahise mukatira nkahita nkomeza ngeze imbere mbona imodoka hari imodoka yankurikiye mpitamo guhita mpagarara nababwira ibyangombwa natwe twese tuba tubishaka kuko kugenda n'ubundi wihishahisha nta cyiza kirimo ariko kuko ari bwo buzima bwa buri munsi dukora natwe tuba tubishaka ntagaruko tuba tutabishaka
Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco akabera ngo agire ubutumwa atanga, ariko inshuro zose twamuhamagaye nitwabajije kumubona ku murongo wa telefone. Ubwo tuzamubona akazagira icyo atangaza tukaba tuzakibabwira mu makuru yacu ataha. Uyu wakoze impanuka agakomereka amaguru yombi yahise ajyanwa kuvurirwa ku bitaro byitiriwe umwami Faisal. Ibarushimuwe biho ikike ve Christian, BTN TV, i Kigali.